Kurikira unarebe. Sasa dutangiye hano, hari uri gusuka umuceri mu kadomoro hano mu kintu cy'ikidobo. Gusa uwaje guhaha umuceri, amanyanga aba yakoze, aba yacukuye hasi agaterekamo indi ndobo, noneho agaca akadirishya kuri cya kidomoro ari gusukamo. Umuhanga hano rwose aba azi ko rwose bamwita nde? Unayitwa Burada, bamwita Burada. Ni umusore wacu hamwe na Cyapatimasi, nibo bizeye muri kano gafilimi kacu. Barakwerekana cya face rwose cyagatakayemo cyihuta vuba vuba kwa tanu kwa tanu. Uyu wewe arakomeza rwose agasuka, ati: "Se ubu ntibiruzura?" Burada abona amaze kujya nk'iba nk'icumi, agahita yongera agafunga, akishimisha hasi, agahita aza agahita arenzaho ikintu cy'iki cy'urwumba rwose, akagira ngo rwose yaragiye kwishima. Mbega amanyanga nyagasani! Hano rwose umujeni wacu bamwita Burada, n'ikizura cya ruharwa muri karitsiye, cyaracuce cyaratumaze. Hano rwose barakwereka Afande Patmos, nta kindi kiba noneho. Sasa kuri kino unarebe, aba yakizemo noneho ari umucuruzi. Hano asuka umuceri, akabona umuceri rwose ntiwuzuye, abona gatonya, ahandi agafuka kose kamaze gushiriramo. Hano aravuga ati: "Rwose umuceri ntabwo wuzuye kandi agafuka kose kajya, byagenze bite se?" Hano rwose cya boda cyatangiye akavuga ati: "Se ko umuceri tunzuye kandi ndi gushaka uwuzuye, nshaka ko umuceri kandi wuzuye?" Hano rwose barakwereka Patimasi yirukanka rwose, bamugize umucuruzi hano, ayicurujemo. Kurikira akantu ku kandi nyabona. Hano araza akibaza se: "Umuceri ko nta hantu mbona wamenetse, nta na gakenke? Umuceri nari ndimo ndisukira, nzi ko umufuka umwe ujyamo nk'amadobo nk'atatu, urinze ushiriramo aha ngaha nta n'ikintu na kimwe kibaye." Ati: "Urumva rwose, mbabariraho gatonya, basi reka nguhe kuri uyu nguyu mbivange, ntacyo bitwara rwose, kuko ni karita imwe, byose bijya kwitwara kimwe." Kurikira unarebe. Sasa rero aza rwose guhambura undi muceri, noneho brother agahita amubaza ete: "Se sha, ko mbona uri guhambura umuceri, ugiye kuwukoresha iki?" Ati: "Nyine uwo muceri ngiye kuwushyiramo aha ngaha." Brother nawe agahita amubwira ati: "Uwo muceri niba ari uwo nguwo ntabwo nywushaka, sigaho, ndashaka rwose uyu nguyu niwe ndi gushaka." Kumbe ni amayeri, imiceri yose ko ari imwe, ko ari karita imwe. Ati: "Nuko imifuka itandukanye, nuko ubibona rwose birasa rwose, ariko uyu nguyu hari ahantu nzi nawushyize, reka njye kuwuzana." Ati: "Okay." Ati: "Nareba igenda uwuzane, noneho mbashe kuba nawugura, ntacyo bitwaye." Hano barakwereka ko umucuruzi wacu bamwita Patimasi, ahita ajya kuzana umufuka gutyo ngo aze kuba yakira iki umukiriya wiwe ariwe Burada. Kurikira akantu kandi, imeza iba yuzuye umuceri, ariko umuhungu wacu kubera ubusambo bukabije yanze ko bamwongereramo basi ngo yuzuze abashe kwishyura. Barakwereka cya fegisi nacyo kiza kiruka gake gake bucece mu gace, kubera ko aba ari agapangu bamaze gupanga uriya mucuruzi. Aza yirukanka cyane cyane, gake gake, buhoro buhoro, gace mu gace. Ati: "Tuza bro." Ati: "Wowe rero ugiye guhita uwujyana kandi uhita ukarenga, ntihagire umuntu ukubona, waruntuwe. Kuramo vuba vuba." Ari kuramo kandi uducaho. Hano rwose abyumva vuba, ahantu akuramo umuceri we ahita yerekera. Bamwita nde rero uri kwerekera? Ni cya Felix mu Gasyata. Hari uri kukibona, wayabonye rwose hariya rwose niho bita mu Gasyata. Ndabona yirukanka cyane, afite movement ngo batamufata, uburyo kuko ngo ibisambo biba ari bibi. Kumbe brother nawe asigarana ati: "Sha, genda kavura umuheto, ndakwemeje." Inyumvira nyagasani mana! Kurikira akantu ku kandi. Hano araza agafata ikintu kimeze nk'ikibabari, agahita arenzaho. Hano yamara kurenzaho agahita anihanagura, ati: "Sha," ati: "ndaje nkucangacambe, nkucangacambe." Kumbe barakwereka Patimasi aza rero aje nta mufuka w'umuceri azanye, kandi yaramubwiye ngo gize gute, agiye kuwuzana. Hano rwose aramubwira ati: "Sorry gato, mbabarire, umufuka nagiye kureba nawubuze. Uyu mufuka umeze gutyo nasanze ntawo wari, byarashize, nasanze byararangiye." Ati: Oh." Ati: "Byararangiye." Ati: "Ko numva muhombye?" Ati: "Nyine nta kundi, ubwo njye nyine ntabwo ndi buhahe, niba nabonye byuzuye nkaba nkubuze nyine ntabwo ndi bukumbi." Abasi we yatsimbiye, ati: "Chat bayiti, nta kundi nyine." Ati: "Ubwo mbuze umukiriya." Kumva umukiriya abuze se nta ujya ngo hari uwundi kari urusambo. Asa atamba gake gake na confidence, dore ko confidence zirema. Nyagasani, ndabashuje mwese cyane mu nkunda. Hano barakwereka uwo bita Afande Patmos. Hano araza agafata ikidobo, agafata ikibasi, agatereka hano ku rubabari. Ku rubabari bari bagize gute? Bari batsimbyeho ibyabo. Muri ko guterekaho, hano aterura rwose cya kidobo kirimo umuceri, agatangira akajya gute, akawusuka mu kibasi. Hano kuri kiriya kantu ku kandi, agiye kwibaza ngo ni gute umuceri. Njyewe nzi ko maze iminsi nkupima, none ukaba wanze kuzura. Hano aza kuwushyira mu ibasi, agasanga empty yo, asanga nta kintu kibere. Kumbi arakebuka, agahita asanga bari bamutuburiye idomoro iciyemo ibikate nk'icumi. Nyagasani, kurikira unarebe, isanga ifite amadirishya nk'ay'inzu. Hano ahita akuraho akantu, hagahita habonekamo rwose urudirishya runini cyane. Ati: "Ee, mbega abaginga sana!" Ati: "Noneho niba ari bunyire tu." Ati: "Nibo nta bandi." Hano rwose barakwereka Patimas ahita akarenga muri ubwo buryo, aza gake gake, purapura, bucece mu gace yipuye isoso. Kurikira unarebe rero, kurikira akantu ku kandi, ntihagire na kamwe kagucika. Barakwereka umucuruzi wacu hano aza yirukanka. Felix nawe rikagira ahantu baba bapanze ko bari buze kujya gute gutsimba boro zabo. Kurikira akantu kandi, nyabuna ntihagire akantu kagucika. Kandi nkwiza kuri subscribe niba ari ubwa mbere umbonye, kandi nyagasani following ku mbuga zanjye zose, njye ndabakunda cyane. Hano araza amwita Felix, agafata wa muceri uri mu kibasi, akawusuka hano ku gishitingi. Ah, mbega igiceri cyishiwe! Uzi ko gitwaye nka 50,000? Ati: "Rwose noneho nyagasani, ayicupa turayabonye." Ii, nitwe bisambo. Hano aratangiye agira ati: "Icupa turayabonye." Hano barakwereka nawe uwo bita brother wacu araza, ahita hasesekara vuba vuba, agafunga. Ati: "Bro," ati, "byatunganye." Ati: "Hawadi," ati, "jye ndi mubi, ujya unyemera buri gihe, njye ndi icyaramu wange." Ati: "Rwose reka, dore ngaho nawusutse." Hey, dore ngaho akaza hano agahita wihumuriza. Yamara kwihumuriza, akurikira akantu ku kandi, ahita amubwira ati: "Retse ko reka tujye kureba, reka duhamagare umuguzi aze tugurire rwose uno muceri." Ati: "Ngwino tugende." Ati rwose asize amubwiye ati: "Reka duhamagare umuguzi, noneho aze atugurira umuceri." Kurikira akantu ku kandi. Hano rwose barakwereka uwo bita brother aba ari imbere, cya Felix kiri inyuma, bafungura. Hano barakwereka uwo bita Patmas aba akiri muri movement, ari kwiruka cyane, akora running. Araza hano agahita acuruka abajama, ati: "Bari hasi, uri hasi umwe avuye ku mahira we." Ati: "Reka nkwereke none bucece mu gace, noneho ubwo bagiye, reka nze nkore ibintu byanjye nitonze, suzume." Ati: "What will wagwan? Niki cyabaye?" Avuza gake gake, ibi nabyo mu gatsata biri kwitemberesha ngo biri gushaka umuguzi ari buze kubigurira wa muceri, icyo bita rice, ari buze rwose kubagurira rice. Noneho baje kujya gute, baze kwibonera ukuntu binywera isogoreti, binywera urumogi, binywera itabi y'ibisambo. Nyagasani, ariko umunsi bizajya bifatwa, bizajya bikubita rwose nk'izakabwana. Hano barakwereka uwo bita Patmas aza hano, akaza agasanga umuceri urambuye hano basutse. Ati: "Sha," ati, "uyu muceri ni uwanjye pe." Ati: "Ni ukuri, uyu muceri ni uwanjye." Mbega ibisambo! Ati: "Ariko wabyitsimba hano, sinibuze kubikongera nkabitimbagura we, ibikari biri buze kuryorwa." Hano baraza rero bagaca kujya kuri ba karya, ubwo ndabita bari twira batonya. Baramubaza: "We get market for sale, nakuboneye isoko." Aravuga ati: "Nakubona isoko rwose uri buze kuranguraho." Ati: "Nibyo se?" Ati: "Do you agree? Ni ukuri, ndabyo nabibonye." Hano ahita amubwira ati: "Come, ngwino." Bagahita bamuzana rwose bipoye, baza batambura rwose, urabona ko na confidence nyinshi nkaho ari ibyabo, kumbe nibyo bibye. Sasa kumbe ingegera, nyagasani, ingegera ni ibisambo. Hano rwose umuhungu wacu wita Patmas aba akivugisha ati: "Reburetse bize mbitimbure." Ka brother kabanze mbere, ati: "Bro," ati, "jya imbere nkwereke." Ati: "Jya imbere." Ati: "Tuza mane, tuza, hano ni mu rugo, hano nawe wakuvuga njye maribo ndi igikona baranzi." Ati: "Singuye." Ati: "Eh baba baba." Ati: "Ahubwo urahita utwungukamo." Hano barakwereka brother yatangiye ati: "Uraduha ngahe se?" Ati: "Njye ndabaye 300." Hano mu guhindukira ahita asanga Patmas yahageze, nuko cya Felix kitakirukanka, kigahita kikarenga. Kumbe bari bagiye kurya iki? Bari bagiye kurya imari bari bibye. Hano barakwereka brother wacu barazamura, bakanaga mu mirere, bagakubita hasi. Mbega imbaraga, wagira ngo ni iza Brigade, wagira ngo rwose ni izande. Nyagasani, zino mbaraga! Hi, filimi yacu ni uku kugenda nagenze. Nyabuna kuri subscribe, duhurire mu gataha. Ciao ciao.